Yo, what's up, my people? This is your boy Olvisto, umuhungu mukuru Karambe Silvan. Subizi tubatamo ibintu birenze. Ndi kumwe n'umushene wanjye, bamwita Tiger. Ngo bamwita Tiger. Charles. Akira. Tiger. Niwe gisamagwe. Ninjye bavuze. Umwicanyi mukuru. Ninjye mu gace. Utunyamaswa twose tundi hasi. Tukuri hasi. Hasi. Gutya. Gutya. Gute? Iyo urebye ni gutya. Uzi ko wanyibagiwe. Siko ari mubi. Ndi mubi. None se reka nkubaze. Tangiye twiganire, si byo se? Kariya ni akaba kanyuzeho. None se umuhungu umeze bite? Ngiye nshaka tuganire ku story yawe. Ubundi wowe uri muntu ki? Ubayeho gute? Ubuzima bwawe buri munsi ubundi buba bumeze gute? Sha, njyewe iyo mbyutse mu buzima bwanjye, iyo nabonye kiwingo mba numva mbangamiwe, mba ngomba kubanza nkashyiramo ka kiwingu. Kiwingu? Kiwingu. Kiwingu ni igiki? Kiwingu ni inzoga. Ni inzoga bita kiwingu? Yakorewe mu ruganda. Oya se. Urahazi? Ntawe nzi. Free zone. Hanyuma se nyuma yo kuyinywa bigenda bite? Iyo nyinywesha Nyuma yo kuyinywa bigenda bite? nkora akazi neza. Njyewe nkora akazi neza, urumva umukire akaza nkamubarira. Umubare ni iki se kandi? Amadolari. Tagase amadolari se uyakuraho? 127. Wiki? None se izi ntoki zibara ku madolari? 1 2 7 8 9 10. Hanyuma se ibyo ubaze ni ibiki? Ni amadolari. Uyabara uyajyana uyavana. Ni umunyamahanga. Inde? Umunyamahanga. Yakoze iki Amadolari ni amafaranga y'amanyamahanga. Wowe ubara amafaranga y'amadolari umeze gutyo, wowe wambara ku gipapa hakunanuka, uvuye mu murima, uvuye gukora ibi? Mba ndi mu kazi. N'ubu uri mu kazi? Ubu se uri kuyabara? Ngiye kujya guhemba abakozi. Ariko mfite n'igitoki. Ndo baze. Navuye. Reba, uzamura ture, uzamura ture, zamura ture. Ushaka kukiba? Oya, zamura ture icyo kintu. Ntabwo nakoranye nawe. Mbese ayo madolari ubara uyabara? Igitoki. Amadolari. Sigaye iki se? Oya, cameraman, zoom, zoom, zoom ingana, zoom iki ni? Mfite n'igitoki. Zamura turebe. Igitoki. Ubara amadolari ugendana ibitoki cyangwa n'umuntu Bigurwa amafaranga amadolari, kigura 150. Cyangwa ukibye umuntu? Oya, ntabwo njya. Ese ni gute umubosi agendana igitoki? Njye ndi boss man. Ugendana igitoki mu Mba mapana. nabahembye, nkahita mfata igitoki nkagishyiramo kugira ngo batazansuzugura. Batazagusuzugura, ahubwo aribwo bakagobe bagusuzugura. Oya, ntabwo Bosi bansuzugura. ugendana ibitoki wowe. Si ubu babona gute ko ako boss nawe rero murambeshya, ushobora kuba waje nabyo tubyihore. Ese iyo inyuma nyine yo kunywera kiwingu bigenda bite? Sha, mba numva ndi amahaye. Uri amahaye. Nemeye gutya ngo niwemera po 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 ukareba icyana.